ibihe byiza wamaze gukora subscribe kuri YouTube channel yacu, ibihe byiza wowe tubana umunsi ku munsi, ibihe byiza wowe udutera inkunga yo kureba ibiganiro byacu, ibihe byiza kandi wowe usangiza ibiganiro byacu inshuti izawe ndetse n'abavandimwe muri rusange. Tuje tukubwira amwe mu makuru ari kwenda acicikana, ariko wenda reka duhere wenda ku nkuru y'ejo. N'umukinnyi Jaberman Ishimwe wagiye akina mu ekipe atandukanye hano mu Rwanda, harimo ekipe ya Rio Sport, APR FC, ndetse akaba agiye yarenzanya mu ekipe ya Mukura yahari ya mu majyepfo. Bivuga ngo n'umukinnyi wagiye agira ibihe byiza cyane, n'umukinnyi wagiye akora ibintu byinshi kandi byiza. N'umukinnyi wavukiye mu karere ka Gatsibo, ni mu murenge wa Kiramuruzi, aba ari hakurira, ariko aza kugira impano idasanzwe, ndetse nayo yaje kuvamo umukinnyi waje gukinira ekipe nasiyonali y'igihugu Amavubi, ndetse agenda akora byinshi byiza. Rero ni ku munsi w'ejo ubwo yari agiye kurira indege aherekejwe n'umugore we, ndetse aherekejwe na bamwe mu bavandimwe be n'inshuti muri rusange, aho agiye gukina muri ekipe yo mu gihugu cya Algeria yitwa USM Keshera. Ni ekipe abantu benshi bemeza yuko ari ekipe ikomeye cyane, ni ekipe ivuga yuko ari ekipe yihariye mu Barabu. Gusa ngo hari agiye gukina kugira ngo uzahabone umuntu witwa umwirabura, ngo ni gake cyane, dore yuko ngo ashobora no kuba ari we mwirabura wa mbere wenda ubu ngubu uri mu gukina muri iriya ekipe. Ntabwo rero ariyo nkuru nyamukuru tuje tukubwira, ahubwo tugiye kuza tukubwira ku makuru y'umukino karahabutaka. Ni umukino urimo kwenda uvugisha abantu benshi, ni match ya ekipe ya Pyramide na ekipe yanyu mukunda APR FC cyangwa se Gitinyiro, niko abantu benshi bayita. Ni umukino abantu benshi barimo kuvuga yuko ari umukino karahabutaka, abandi bati APR FC igomba gusezerera Pyramide nta kabuza, abandi bati Pyramide nk'uko ejo twabivuze wenda mu kiganiro twakoze, abati Pyramide ni ekipe ifite byose, ni ekipe ikize, ni ekipe ifite amafaranga, ni ekipe abakinnyi bayo bari tayari, bati ngira ngo mwarabibonye, ni ekipe yaje mu ndege yayo, ni ekipe yaje igeze i Kigali, ifata imodoka ari amabisi, yasiga amarangi, yashyiraho amafoto y'abakinnyi bayo, ni ekipe ibaho mu buzima wenda nk'ubw'ama ekipe y'i Burayi. Bati rero ni ekipe wenda ifite byose, nta kuntu wenda itaza kuza wenda gutsinda ekipe yacu. Abandi bati ariko nanone ekipe ya APR FC nayo ni ekipe nayo ifite byose, ni ekipe ifite ubuyobozi bwiza, nayo kandi ni ekipe yaguze abakinnyi benshi b'abahanga. Ati rero haraza kuza guca uwambaye, ariko hagati aho ngaho ngira ngo ni mu kiganiro ejo bundi abanyamakuru bakoraga, wenda ndabavuga ku gitangazamakuru ntabashije kuvuga hano cyangwa se wenda ntashatse kuvuga, aho bavugaga bati hari ikintu kimwe dushinze ekipe ya rwose APR FC, ati abafana bayo usanga kuri stade basa nabi, bati abafana barasa nabi, umwe aragenda hari akagura agapira k'umukara, undi akagura agapira k'umukara n'umweru, undi akagura agapira ka magana ngahe. Ati ni gute ubuyobozi bwa ekipe nka APR FC budashobora gufata gushaka umuntu agashinga shop cyangwa se wenda niyo yaba wenda ama shops menshi akabasha gucuruza imyenda y'abafana ba APR FC, ku buryo mu gihe APR FC yakinnye cyangwa se mu gihe APR FC yagiye ku kibuga igomba kubisa neza, igomba kuba abafana bayo nk'uko byagiye bivuga yuko buriya ekipe ya Murira cyangwa se Gasenyi cyangwa se Rio Sport ari ekipe rwose yamaze gukomfeka ku kintu cyo gusa neza kw'abafana. Ati muzarebe iyo Gasenyi yakinnye ibisa neza, stade ari ubururu n'umweru kandi abenshi bambaye jezi zisa. Ati ni gute ekipe nka Gasenyi, kandi Gasenyi abenshi bakunda kuvuga yuko nta bije igira, ni ekipe itagira bije, ni ekipe gusa igira abaterankunga ikagenda ba bantu bayikunda by'umwihariko cyangwa se imwe by'indani, ugasanga ifite abantu bayihebeye bakavuga bati ni ekipe tugomba kuzapfa cyangwa se ni ekipe tugomba kuzapfira. Abantu bati rero ntago byumvikana gusanga ekipe rwose nka APR FC ikomeye cyane, usanga abafana bayo rwose badafite impuzankano cyangwa se umwenda, wenda navuga yuko abantu benshi wenda bahuriyeho.
bamwe bakavuga bati tugomba kwiga kandi uko buriya kwiga ni byiza kandi kwiga ni ingenzi bati niba wenda mwarabibonye ni ekipe ya Yanga FC ubwo yazaga hano mu Rwanda bati muzarebe uburyo yaje yambaye abafana be babaye baragenda barakubita baruzura muri stade ariko bambaye umwenda usa wa ekipe ya Yanga ati byari byiza rwose ati twebwe kubera iki ese twabuze amafaranga abafana ba APR FC bafite amafaranga gusa nyine benshi bemeza yuko atari ukunanirana ahubwo nibyo mu gifaransa bita ngo ni mali organize cyangwa se n'uburyo wenda bw'imitegurire wenda yamwe mu bagize cyangwa wenda yamwe mu bakuriye abafana kuko buriya ntekereza ko wenda nk'ahangaha iki ngiki cyagakwiye kuba kiri mu gushinjwa wenda nka perezida w'abafana ba APR ntekereza ko yaba ari ikintu gipanze neza akagenda akagipresenta bagashaka umuterankunga bagashaka abantu bacuruza bityo amashopu yajyaho kandi bigasa neza inganda zikora imipira zirahari ngo inganda zikora amakoti zirahari n'ibindi byinshi cyane rero wenda reka cyo wenda duse nkaho tugisimbuka gatoya ariko ni ekipe nyine ya piramide ifite umukino uyu munsi ku isaha ya saa cyenda na ekipe ya APR FC abantu benshi bakomeje kuvuga amagambo menshi dore yuko ndetse wenyine no kugira ngo ive kuri hotel aho icumbitse ni kuri hotel yitwa Redison Blue bivuga ngo iyo iva igenda muri bus aho iciye hose ubundi yamaje kwishakira abafana hano muri Kigali ni ekipe yamaje gushaka abafana ni ekipe yamaje kwishakira abafana kuko haiciye barakoma mu mashya haiciye baratera indura haiciye baragira gute noneho abantu bari barimo ejo barimo baratebye bavuga bati ntibize kuza kubatangaza iriya ekipe ko dore yuko ifite n'amafaranga dore yuko na ekipe ya Yanga ejo yaje kubikora ifata abafana ba Kiyovu Sport ibaha amafaranga irabicanye ngo ejo byaragaragaye bambara imyenda ya Yanga batiyo ntibize kuza kubatangaza ire ekipe ugiye kubona muri stade yuzuye huzuye abafana ba piramide kandi wenda ntawe yazanye abati rero birasaba yuko ekipe ya APR FC iza kuza gukina neza ndetse ikaza gukoresha abakinnyi bayo bose ndetse dore yuko bose bameze neza nta n'umukinnyi n'umwe ufite ikibazo n'umwe muri ekipe ya APR FC ndetse ikaza kuza abafana bayo bakaza kuza kwiba inyuma kuva ku isegonda rya nyuma hano mu Rwanda tugira ikibazo cy'abafana babona ekipe bayikubise n'igitego cya mbere wenda igatangira kavuga ati turatsinzwe uwakubita ingoma akayireka uwafonaga akagira gute akabihagarika ariko andi ma ekipe njyango mukunda kubibona ekipe irafana ku munota kuva ku munota wa mbere kugeza ku munota wa nyuma hani wacu iyo ekipe ikubisemo igitego yindi iraceceka kabisa ubwo nyine biba birangiye so urumva rero nyine ni ibintu nyine bigenda bivugwa ngira ngo ekipe ya Yanga ikigenda inahangaha ubwo yari kuri Pele Stadium imaze kwangiza imyitozo na ekipe ya Piramide barahuye baza guhura bagenda baganira abakinnyi bayo bagenda bavugana ibintu nyine bisanzwe bati namwe mwaje natwe twaje ariko ekipe ya Yanga yo nakubwira yuko umukino wayo ejo yabashije kuwucyura igatsinda ibitego bibiri ku busa ni ibitego byinshi reka rero tuze kureba uyu munsi haracu wambaye gusa ko harimo kugenda hatangazwa ibintu byinshi abandi bati ntibize kuza kubatangaza iriya ekipe yaje mu ndege abakinnyi babo bacata abandi bona rwose abakinnyi babo muho mu buryo burenze ati ariko ntimuze kuza kukugira ikibazo so abandi bati ni ekipe yateguye kuko abakinnyi ifite dore yuko harimo n'abakinnyi benshi bakomeye cyane harimo nk'umukinnyi w'umukongomani bita Maele ndetse uherutse gufasha ekipe ye kubona itike yo kujya mu gikombe cya Afurika ati ni umukinnyi w'umuhanga harimo abakinnyi benshi b'abahanga ariko na APR FC yaraguze kandi yaguze abakinnyi twese tuzi yuko bashoboye ndetse bagiye banabitwereka rero nta mpamvu n'imwe ni ugutegereza uyu munsi gusa wenda nkafana wenda nkasaba abafana ekipe ya ekipe ya APR FC kujya ku kibuga bagafana ivango ndasaba abafana ba ekipe ya APR FC kujya ku kibuga bagafana ekipe yabo
bagafana ekipe yabo kuva ku munota wa mbere kugeza ku munota wa nyuma ndetse bityo abantu bose bakabasha kuba bafana ntabyo gucika intege kandi ashoboka yuko ekipe ya piramide yasezererwa hano I Kigali ndetse bityo bintu bikabasha kugenda neza. Iyi ngiyi ni YouTube yanyu ibagezaho ibiganiro bitandukanye, tubagezaho amakuru ya showbiz, tubagezaho amakuru ya sport, tubagezaho amakuru avugwa mu bice bitandukanye, tubagezaho inkuru zigenda zitrendinga cyangwa se inkuru zigezweho. Nta kindi usabwa ni ukora subscribe, ni ukora like, share na comment yawe ni ingenzi. Ukajya hasi muri comment ukatwandikira uburyo wabonye ikiganiro cyangwa se uburyo wakurikiye inkuru yacu. Ciao ciao, nakagaruka.